Yego nguhaye ikaze kuri Rwanda Magazine akakanya turi kuri stade Amahoro avuguruye nahamaze kubera umukino w'ijonjora rya mbere ryo gushaka itike ya cani n'umukino wahuzaga Djibouti yari yakiriye ikipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi umukino urangiye ari igitego kimwe cy'ikipe ya Djibouti ku busa bw'ikipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi cyase nje gukobeshya rero agahinda byo nawe kabura ariko byo mwihariko turabize ko muri football byose bishoboka na Real Madrid babaye ibyo bayikoreye na Real bayitsinze ninjo kabisa bayitsinze kandi yari yakinye nako itagize n'ero no kuvuga ngo nk'abafana b'amavubi byo mu hari ikipe y'igihugu y'u Rwanda twebwe uko byagenda kose abaye nijoro abari kumanywa yabirwaye yabitarwaye tuzayigwa inyuma muzayigwa inyuma tuzayigwa inyuma baba uyu munsi ndababaye urababaye reka mvira abanyarwanda nitwa Fredy Naumureyo nkori sambusi muhanga international rakoze cyane Mureyo mukuru semza muhanga igahogo kuri plateau apo ariya kwa Martin ku kazuka amazi barahazi ku ishami rya Airtel ya uyu munsi ndagenda ntabwo kabura man nese reka nkubwire uzi wari wabona umuntu upfushije inka ihaka uvuga uti iminsi itatu ndatangira kunywa amata abana banjye baratangira gushisha igahita iramburura inka ebyiri ku cyumweru weekend narangira bakuraje nabi uruganda rwenga ibisembuye n'ibidasembuye rwihangana ubugihugu kirahumbye ntago uri basura ndabashaka wiki ntago wahagera wibereye iyo mbabaye ndababara n'umuryango wanjye ukababara navuyeyo umwana wanjye iradukunda yanike umuhungu mutoya wa kabiri ati mugende mutsinde nahise ubukoko ndamugeraho mubwira iki twaribwe ku kintu kijyanye n'umutoza adukinga ikarito mu maso turangize tumuha inshingano zirenze ubushobozi bwe ntabwo agenda nagumana iy'abakuru cyane bayishakira abatoza bafite ubushobozi bwo kuba bazi abeza bakina shampiyona y'u Rwanda asante sana ni ukuvuga ngo Djibouti kubiduci iducitse muri football byose birashoboka kandi bari ridunda ni ukuvuga ngo umutoza agomba ni ukuvuga ngo ku wa kane dufite indi match umutoza yabonye amakosa yose yabereye agomba kugira icyo akosora wora afite barafinda wicaza abakinnyi ba miliyari aperi yaguze wahiswe mwicaza mu ikipe y'igihugu uramubanza hanze gute shyiramo barafinda abacanga cyangwa abatege atsinda ibitego ni ukuvuga twega dushaka kubona Amavubi yacu atsinda atanga ibyishimo urabona ko Migina yambaye ubusa bitaye bose ibi byose ni ukubera Amavubi yakoze ikosa ariko iyo badakora iya rero yo gukora ririya kosa kugira ngo dushe ibitego twawushije ibitego byinshi kandi mwabibonye ariko turasaba umutoza agerageza amenye ekipe ibanzamo niba atanayizi agerageza abwire staff ijye imubwire ekipe ibanza igomba kubanzamo mubyeyi abagore bacu banungunitse none ndashimye ni keshi mama Gomez yabyutse saa kumi ashaka imyenda yo kwambara ariko na mfusha watabyaye akabe karimenye ntambwe ugira umushumba bihangane tuzatsinda kwa kabiri simvuga amagambo menshi ndi umugabo ngiye ku myaka 50 yose ndabura imyaka ibiri mfite abana barindwi urabizi wabyumvishe ariko bajye abanyarwanda baba babaye kugira ngo ikipe ya nyuma bita Djibouti badusuzuguriye murakoze imana izayica ubutaha njyewe burya umugabo ageze mu rugo niyo ugira mugore nkagira mu rugo tuzashwanyaguza ariko twanze agasuzugura inkoko iri wabishonda umukara muri make kwa ubwo nuko bansuzuguje murakoze umutoza w'Amavubi yavuze yuko gutsindwa na Djibouti atari ikimwaro ni football n'ibisanzwe uremeranya nawe reka nkubwire rero reka nkubwire buryo ushaka umugore kugira ngo abyare sibyo ntabwo ari umutoza w'Amavubi ni ukuri kwima ntabyo gutsindwa nambabarije ntabwo bikeneye yabikoze neza nakomeza akore neza kuba siniya yabikoze kuba siniya yabikoze neza natubyare hungu nakubwa
aduye ibyishimo mu Banyarwanda, turamukunda, ibyo akora ni byiza, ariko gutsindwa na Djibouti ngo aragara igitangaza. Muri make natubabarire basi match rero tu tuyitsinde bibiri, ubundi tuzarebe umva tuzamu natutsindira ikipe n'izina ryo tukajya muri cyane tukabona igikombe cya Afurika n'izina ry'Imana. Nidutamukwera mu Rwanda ngo tumuhe umugeni. Cyabazamenye ku Rwanda rwose rutari Rwanda. Hanyuma reka nsoreze kuri Ferwafa. Ministeri ya Siporo Ferwafa. Ngiye kubaha ubutumwa. Mumaze kubona ko Abanyarwanda bacitse intege kuko nta musaruro dufite. Murishyuza igihumbi stade ikaba vide. Mukishyuza bibiri stade ikaba vide. Mwokabyarama. Perezida wacu nyakubaha Perezida wa Repubulika. Babigira ubuntu. Tangaza ku mugaragaro iyi stade ku wa kane mu mwemeze ko umunyarwanda ufite ubushobozi bwo kugera hano agomba kwinjira kareba football. Ikizamuvuna ni checking ya polisi hano ku marembo, arwane n'agatike kazamuzana yitegere. Yego agera no bamwe bavuge ngo ni ubuntu ni promotion y'abanyarwanda. Ku wa kane tuze dutize umurinda abahungu bacu buryo uri murakina ubona hari ibintu bigukikiye mu mpande umufana sibyo? Sibyo zamura vuzamura cyane sibyo unda koma mashi unda vuza vuzera bes bitera nakuraje bakini umuhungu ari ubura maso akavuga ati abantu ndabakizwa n'iki, ariko yabona mu kibuga yareba muri stade akoni rivide nakina n'ukuri reka ngubwize ukuri iyi stade ntabwo bambabare Ferwafa Ministeri ya Siporo. Ibi bintu mwatanze promosiyo y'abanyarwanda mukabaha bonus byibura rimwe mukabaha make y'ubuntu n'ukuri kw'Imana, kuko umumotari umufundi umuyedi umuboyi wo mu rugo aremera agateka karakabishyira ahantu hashyushye aze yirebere ibi bikorwa remezo. Niba batabikora bakongera kwishyuza nakirimo nakirimo ntacyo mbijeje. Muri make nk'uko bari baciye umunsi niko bizagera n'ubutaha bizarushaho kuba bibi. Ngenda bivuze nka Ferdinand w'Umurayo niba yuka match ya Ben uko byagenze urakuze na Nigeria twatsinze bibiri kimwe. Yego na Nigeria wabona se unagara umuntu muri stade na Nigeria nabwo nuko bumvaga ari izina riremereye bavuga ati Victor Osimhen turashaka kumubona maso ku maso na Victor Boniface. Urakoze na Victor Boniface na Obi Iwobi turashaka kumubona nicyo cyazanye abafana. Ibisigaye nibambabarire u Rwanda rufite ubushobozi bwo kuba rwatanga ubwasisi kandi igihugu n'igihomba miliyoni 20 zose kodwa kuri stade. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika uzabasinyira gasheke baze promosiyo. Gura ikibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi, miliyoni 6 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo. Bigereho na Marshall Real Estate.